kumubona ari akajagari na Manweri nabimubajije niba gitera umutima mu nda baragizwe ibibandaho ntihagitemba mata n'ubuki rweritiyeri imirambaho kamarira imfubyi n'abapfakazi ntabwo yatwemerera kuryama aha dore inzara dore ubukene biravuze ubuhuha igihugu cyose dore ubukire dore umurengwe bibarizwa mu maboko y'ibifi binini kwikubira no kwikanyiza bibarizwa mu maboko y'ibifi binini twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye twaretse ibyo kwitwaza moko burya kwicuriza indariyo yiyita amazina twibuke ko inda yararanye inzara burajya mu gitoni kazindukana inzigo dukeneye kwiga gusaranganya igendo twagenewe abatoya n'abakuze twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye twaretse ibyo kwitwaza moko burya kwicuriza indariyo yiyita amazina twibuke ko inda yararanye inzara burajya mu gitoni kazindukana inzigo dukeneye kwiga gusaranganya igendo twagenewe abatoya n'abakuze umugabo ngaseka imbohe urajya useka upfutse amenyo n'amabuye umugabo ngakira urubuga gakubita izindi mbwa yibagirwa bwangu umugabo utaza agakura niba ubaga imitavumba nsiga nkomokomo isariya sumbya isesemi byajugunyirwaga imbwa byirira shebuja ndebera nawe abazunguzayi baricwa barakubitwa baratotezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi ndebera nawe rubanda rugufi rusenyerwa rukubitwa ruratotezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi umugabo ngaseka imbohe urajya useka upfutse amenyo n'amabuye umugabo ngakira urubuga gakubita izindi mbwa yibagirwa bwangu umugabo utazi agakura niba ubaga imitavumba nsiga nkomokomo isariya sumbya isesemi byajugunyirwaga imbwa byirira shebuja niba gifite umutima mu nda baragijwe ibibandaho ntihagitemba amata n'ubuki rweritera imirambaho niba gifite umutima mu nda baragijwe ibibandaho ntihagitemba amata n'ubuki rweritera imirambaho mbega ishyano ishyano se ishyano rivugwa se murekera ngaho mwa bahungu ba makomwe nta kundi ishyano nyine ryaraguye ishyano ryazinze umurizo mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako uyu munsi rero ndaje kugira ngo mbaganirize ariko ntabwo ndi butinde kubera ko umwanya wanjyanye ariko ndabona ko nge ufite akanya nshobora kuganira namwe nkuko narayimbibabwiye rero hari umuvandimwe wambwiye ati mako ati ntabwo turi kukubona nk'uko bisanzwe sinzi ikibazo ufite ariko ndagira ngo mbabwize ukuri ko ntabwo bizashoboka ko buri munsi ngomba kuza imbere ya kamera kubera ko mfite izindi nshingano mfite ubundi butumwa ariko ubutumwa bwanyu ntegezwa kujya mbubagezeho buri munsi ariko uko binshobokeye simvuge ngo ni buri munsi ariko kandi ntabwo igikuru ari ukuza kuri kamera gusa nibinshobokera bizanshobokera rimwe na rimwe nginza urabona ko uyu munsi navanyemo bya bizibaho na zangutiya nanjye ngo nambaye nk'abasirimu naho ndumva bingora kandi biba biri kuntuga bimpyinarika ariko nta kundi ariko nzagerageza gusa mwumve ko ntabwo mu migenzo yanjye birimo
Ndabaramukije rero mwese aho muherereye abari muri Afrika baherereye muri Amerika baherereye mu Burayi abari muri za Australia no muri za Canada nkuko bisanzwe ndabaramukije mwese nyine indamutso nabahaye ejo nizo nsubiyemo gusa ndagira ngo nyine ndamutse cyane cyane abantu b'inshuti zanjye bari mu ibohero ryo mu Rwanda ntabwo ngiye kubarondora amazina murabazi abarengana ko bangana murabazi abazira ko basaba uburenganzira bwabo ubundi bikarangira bafunzwe murazi abafungwa iminsi 30 bikaba iminsi 300 murabizi neza ko hari abamburwa ubutaka bwabo abamburwa imitungo yabo abaca makori cyangwa amatagisi remereye kurusha ibyo badandaza murabizi neza abasenyerwa bakabitira ko baba mu manegeka murabizi neza ko hari benshi cyane bakurwa ku mirimo bivanye n'ubwoko bwabo bivanye naho bari bivanye nuko batombeye nabi nyine bagatombora bene ya mazuru mako yikundira ibyo bintu rero byose murabizi neza ko ibyo byose ni cyaha ikindi hari nabandi bazira ko batatse utaka nubundi ukaba ukoze icyaha ukaba ushinjijwe ngo yangenga bitekerezo ntazi ukuntu bayipima ibyo byose rero no gutaka mu Rwanda ni cyaha ahubwo baguhonyore ushime kandi utware n'igiseke utware mbere n'amaturo ushyira abo bami kugira ngo ugaragaze ko uri umwana mwiza murambabarira naho mbivuga ntwenga ariko nzi neza ko bibabaje nicyo gihugu mvuga rero ni kiriya gihugu cy'u Rwanda gusa ariko siko bizahora uyu munsi rero ndagira ngo mvuge ngo uwagarura iringaniza ngira ngo yaba atoye umuti w'iki gihe turimo hambere aho iringaniza hari uburyo ryafashwe ko ryakumira abantu rigakumira abo mu bwoko bw'abatutsi reka mbivuge uko abo mu maprovince yo hepfo ngo iringaniza ryarabakozeho ariko nimvira ko uko babisiguye siko mbifata bamwe bagize bati iringaniza ryaryo gutonesha abantu bo mu majyaruguru hari aho twiye duhura n'abandi batamara bavuga bati oya siko bimeze kuri zo umuntu abyibuka neza ati amashuri yari makeya kandi abo bantu bo hepfo bari bafite amashuri menshi bari barize ari benshi cyane kandi bagomba kuringaniza ama province uyu munsi rero uwagarura iryo ringaniza impamvu mbivuga no kunguko murebye neza ivangura riri mu Rwanda ukareba ivangura mu nzego zose ukareba muri zo nzego zitandukanye ukareba muri zo nzego z'igisirikare igipolisi ayo ama agency ahambaye ibigo bya leta bihambaye byose harimo ubwoko bumwe bwo butari ubwoko bw'abatutsi bimbisubiremo harimo ubwoko bumwe nabwo bwa bundi bw'indobanure babandi bava mu gace kamwe ni ukuvuga ngo tuvuge nk'urugero nk'abantu bakora muri bya bindi numva mubivuga sinzi ukuntu mubivuga agiye hari ibintu bimwe byo mu nzego z'ubutegetsi ntibandaho cyane ibyo kama ni bya RDB kama ni bya ndi ntamenya murantunga usanga ni ba bantu bamwe gusa nka kwa kundi bahora babivuga ko kananye ndabivuga ko ari abavantara usanga nawo bantu gusa ntabwo ushobora kumenya ahantu batorerwa ngira ngo bashobora ko basigaye bavukana imbuto muri iyi minsi tugwa tutabizi naho bakorera urusansuma aho baba barurira ntituhamenye kubera ko ujya kubona ukabona mu bigo runaka harimo bene ya mazina agoye mbere no kuyasubiramo ugasanga abo bantu rero nibo ngo bice muri ibyo bigo ugasanga ayo muri aho ministeri bashaka gutora ministeri bakamushyiraho ariko arutwa n'umplanto wiwe wa muntu akubura aho ngaho yorganiza amadokima ugasanga ahubwo niwe atanga raporo kurusha iyo ministeri yatanze bene abo bantu rero batorwa gute bava he erega iki ni ikibazo gikomeye cyane naho tubivuga abantu ntibabibone ariko ndababwiza ukuri ko abahutu ndavuga babahutu babandi bahoze mu Rwanda babandi bishwemo bakicwa n'interahamwe z'abahutu n'interahamwe za Tito nkuko ari yazitoje abo bantu bose ari babahutu bamazuru nka bamako abantu bose niba badatekereza bamenye ko igihugu mu minsi iri imbere ndikubona ko hazongera kumeneka andi maraso gusa sibyo nifuza ariko byanze bikunze ibiri kuba ibiri gutegurwa byanze bikunze na maraso agiye kumeneka kandi ngira ngo sinzi uzabihagarika noneho kubera ko abantu bamaze gucinyiza abandi bantu ahantu hose mu mabanki ndababwiza ukuri muzambwire mwebwe muri aho mu Rwanda uzambwira ati muri banki naka twasanzemo umuntu afata ingingo ibyemezo
atari umusekirite twasanze mu mabanki ya naya harimo abantu aba bamye mu Rwanda aba bahutu bamye mu Rwanda ama aba batutsi babaye bugufi abangaba dusangiye imico n'imigenzo muzabimbwire neza si ibyo gusa muzarebe mu gipolisi mu gisirikare mumbwire namwe mumbwize ukuri tuvugishije ukuri kandi usibye ko nkunda kubivuga ngo makongo agira ivangura nta vangura ngira umuntu w'umutima mwiza aho yabaturuka hose yo mutwe mutu n'umututsi jyewe umuntu atunganiriza bene igihugu kuri jyewe mwisanzuraho mbere n'aya mazuru yange bigeraho nkavyibagirwa gusa mumenye ko fata muri tuvuge ko dufite abaofisiye no rugero dufite abaofisiye muri za ntara zanyu mwashizeho ntagende ku ma prefecture yahozeho fata muri zo ntara tuvuge ko muri zo ntara zitanu vuga ko buri myaka ibiri ama buri myaka itatu bagira bagira promotion y'abasirikare tuvuge nk'aba ofisiye majana abiri niba koko hariho uburinganire mumbwire mwa ofisiye 200 mvuze mu myaka 3 4 5 biravana niba ashobora gupromotinga abantu 200 baba ofisiye muri izi ntara uko ari zitanu nikuva ngo afazari hano hategerezwa kuboneka abantu 40 muri buri ntara niba izi ntara zose zinganya population cyangwa zinganya abene gihugu abaturage batuye hariya noneho byibuka vango ngo aho ngaho muri Kigali havuyemo abantu 40 mu burengerazuba muri west havuyemo 40 muri north na south havuyemo 40 hama tuvuge ngo ntibishobotse noneho ariko aba ba ofisiye n'aba bantu bose bavuye mu gihugu mu mpande zose z'igihugu zitandukanye tuvuge ko wenda se abene gihugu batuye mu rwa mukuru wa Kigali tuvuge ko kumbure nibo benshi ariko simbyumvira tuvuge ko mwizo miliyoni bavuga ko ni 12 tuvuge ko Kigali hatuye miliyoni zitatu bariko tubivuga izindi miliyoni 9 tuzisaranganye ayo ma province yandi asigaye aho se harimo ibigo by'amashuri harimo abakozi ba leta harimo abantu basohoka harimo bwa bwoko bwose ariko biratangaje kubona aba ba ofisiye bose uko ari 200 mu myaka 30 ndabona igomba ikwira 30 abantu maze ku butegetsi nta ba ofisiye byibura 50 bashobora kuva muri za ntara zindi zitandukanye no rugero mbahaye umbwire aba bantu bafite akobo bapfupfunyukamo hariya ngo iburasirazuba aho mu Mutara n'ahandi ntazi urantungagiye u Rwanda nduherutse mu kera aho narindi muri ako gace ka Kayonza na za Rusumo za Kirehe n'ahandi ntagombye kuvuga ariko mumbwize ukuri koko iyo mwitegereje mwebwe mubona ibi bintu bishoboka ariko wajya kubona ukabona babana babyirutse umuntu ari munsi y'imyaka 40 kuna ari gukoma mashyi ibintu ntigeze mbona n'umunsi numwe no muri Amerika ntibirahaba sindabona umunyamerika avuga ati ibintu bibaye neza ni sawa sindamubonana yaba afite akazi yaba afite amafaranga reka dabahora bari kurira ariko ugasanga umuntu wa wundi abona itike bimugoye ari kuvuga ati jewe ibintu ni sawa leta yacu kandi arabizi neza afite mukuru we mushiki we se wabo narume wiwe baraho ngaho nta kazi bagira ahubwo we akiwe no gukora akoma amashyi gusa nta nubwo ashobora kuba ati ibi bintu ntabwo bishoboka agenda hagurutse ibi bintu ndabyanze rikada ahubwo nabo abonye bari kuyungunganya abo wa mbere mu kubagambanira mumbwize ukuri ibintu ndi kubabwira ni ibintu biteye ubwoba kare nabonye kwa Gisovu hariho ikiganiro yashyizeho nabo arabyemangara avuga ati mundebere ba bantu bo muri libo uribaza ko bari abantu bo muri libo baje gukanyaga abandi baje gukanyaga babasope bahoze mu gihugu kuko abantu bavuye hanze
si benshi bafite umwidegembyo wo kuvuga ngo bavuge ibyo bagona ku mutima, bavuge uko babona ibintu abarenganijwe. Ni abo bake cyane barimo abo bari hano hanze, na abo ngabo barimo ba Barafinda, na abo barimo ba Christophe, na abo barimo ndimvira ko ari bake cyane. Nta nubwo bageze kuri depulsa, kuko abo bari guhiga bose bibere hanze bari babimenye ko abo bagenzi babo ari abicanyi. Uravuga bati twebwe dukuye meza, dukuye mu kacu karenge. Aba baribu rero bose mwabonye bashyizeho ni abagome bashyiriweho kuza gukanda abo Bahutu bo mu bwoko bw'Abatutsi bahoze mu gihugu, n'abo Bahutu Buhutu bahoze mu gihugu mbere y'intambara. Nta kindi kintu baba bashyiriyeho, kuko niba ushobora kubona igihugu gituwe na 80% by'Abahutu, bajya gutora abaofisiye bagatora 100% by'Abatutsi, nabo babandi babagome. Babandi babandi batekereza nk'uyo uyo wa wundi maheru ariko bateye ibi bintu. Iyo mbivuze ngo ndi gukangurira ngo Abahutu ngo genocide, oya, ndabakangura kwa ngo mumenye ubwenge. Naho byabaye ibaze nk'ano muri Amerika, ugiye kubona ukabona abapolisi bose uko babaye nabirabura. Ntabwo bishoboka, nibibaho kirazira kiziririzwa nibibaho. Abirabura ikintu bakora bahita batura ishavu abazungu, kwa rudandazwa bakorewe uburyo babacinyije biki n'ibiki. Noneho rero suko biri hari wacu biratandukanye. Ni ukuva ngo bariya babashyiriweho kugira ngo babacecekeshe, ntimuzongere kuvuga kubera ko ibyaha bakora ni byinshi cyane. Bavuga ati rero igihe twashyiramo Abahutu muri ibi bintu, bene wabo bavuga ubundi bagahita babona uruvugiro. None rero dushyizeho ibikura nkota bya bisumizi byo kubacecekesha no kubakanga. Kuba Abahutu ni abanyabwoba, ibyo ndabizi neza. Abahutu ni abanyabwoba, ikindi ni abantu bashaka amahoro batakoreye, amahoro bataharaniye. Ibyo ndabibabwira kuko ndabizi kera nahuze ndi Umuhutu, ariko muri iyi minsi igihe ntabwo ndi Umuhutu. Nuko rero ibyo tubiveho ko karagaciyemo, ariko kandi mwumve ko iyi ngingo n'ubundi nzayigarukaho kuko ntabwo birarangira. Ikindi nuko hari ikindi kintu nshaka kuvuga kugira ngo nzanzike neza kuri bya biganiro. Nkuko nayo mbibabwiye ko hari ibintu hari ahantu ngomba gukubita ababaza muri iyi minsi. Kubera iki? Mumbwize ukuri, niba tudakavya, niba atari urwitwazo, nubwo badufite mu birenge, nubwo badufite mu bwonko, cyangwa ni urwitwazo gute, niba utari umwicanyi, niba nta byaha wakoze, niba nta bantu wasize wishe mu Rwanda, ukaba uri umwenegihugu wo kuri ubutaka bwa Amerika, ukaba utuye aha either ufite permanent residence cyangwa ufite ntabwo ari permanent residence gusa, hariho hari n'abandi batuye hano ngira ngo kuri passport ibemerera gutura hano, hari abandi bantu batuye hano kuri bari hano yani ni yo green card, hari n'abandi bafite ubwenegihugu bafite citizenship. Gute ushobora kumbwira ngo uraha mu buryo bwemewe n'amategeko, nta manyanga birimo, umuntu araje araguhungise, urimutse uvuye muri state wari urimo, atarwa ngo ni urugomo, uri guhunga intore, cyangwa se urisarimishije kuri abo bantu kugira ngo batakugirira nabi? Ibyo bintu mushobora kubimbwira mukabinsobanurira? Urabizi neza ko umuntu ari intore, urabizi neza ko intore zigenzwa no kwica. Dufite ama audio, dufite ibintu byinshi cyane twagiye tripotinga kwa kundi bajye bavuga ngo babahungete babice abo bafite amazina ya bamako n'abandayisaba n'abandi, babizi Imana n'abakiza Imana, babizi yaremye n'abandi, abo ngabo bose ngo babice.
nicyo akabaremera ari kuvuga. Uriya nawe Jean Damascene nawe abisubiramo. Ayo ma audio yaradufashije. So mbwira ukuntu wamara kubona ko umuntu ari muri yo groupe ya yizo ntore. Ubizi neza ko urabizi neza kuko twagiye tuzira ibihibe mwe bitandukanye. Umuntu araje yigita impunzi, icyo ni cyambere urakize. Iwabo ni mu Rwanda, ugiye kubona ubona umuntu n'umukongomani ku byangombwa. Ariko muri Kongo nta haze, ahubwo yariye wa mwanya w'umukongomani. Ubundi araza nk'intore, nta nubwo aje gushaka ubuzima, ahubwo we aje mu iryo zina ry'abakongomani kwa ngo ibyaha azakura abanyarwanda bazamushakishe muri dosiye bamubure. Uwo muntu uramuzi neza. Nurangiza wicare umuhunge. Come on. Ke mfite abantu benshi cyane babadugu, benshi cyane mbere n'abana bo mu bwoko bw'abatutsi mbere muri abo bagiye bahunguka, bava muri za Uganda, bava muri Tanzania, bava muri mu Burundi n'ahandi. Ki nta kibazo mbafite, nta kibazo mbabona. Nta nubwo navuga ngo aba bantu yaba umuzimbabwe, yaba umukongomani, yaba ibiki, ibyo ntabwo bindeba kubera ko icyo nzi ko baje kurondera ubuzima. Ariko akazibeshya. Kagasunutse ubuzuru. Ndugu ya meme, urutonde ndarufite, niruri amazina renga, ngira ngo amazi kurenga amazina 68. Hari aho bagiye bampereza nkavuga nti no uyu naka uyu nguyu. Hari n'abanagiye mpamagara batabizi ko mbahamagaye. Okay. Abo bantu baje kurondera ubuzima ni bene wacu. Bashobora kuba bafite mwene wabo w'umwicanyi ariko atari umwicanyi. Dufite bene wacu bakorera iriya ngoma. Ndetse banaduciye batuvumira kugahera. Ako ntabwo dusangiye ibitekerezo. Ibyo si byo wagendera, ahubwo menya ko umuntu ari muri misiyo gusa. Hari ibimenyetso bibatwereka. Uwo muntu yaje guhiga ubuzima mu ihori ihigira ubuzima ntumushyire mu makesi hano, makesi hano aravunanye aragoye. Ntimupfe ko yakwimye ku nzoga cyangwa mwagwaniye mu kabari. Ahubwo kurikirana uwo muntu ibikorwa bye n'ingendo za buri munsi. Niba ari umuntu w'umukongomani koko bakoresheje, ukabizi neza ko ari umukongomani, yinjiye mu kuvogera ubusugire bw'abanyarwanda bahunze, wowe ntumurebere izuba. Niba ari umutanzania akaba umurundi ari gukorera ayo mahera, uwo muri reporting. Ariko niba uzi neza ko ari mwene wacu, yavuye hariya akaza bamubeshye, ubundi akaza yihinduye akabira cyangwa se yihindiye ubwenegihugu ngo ajijishe, agatangira gukora bene ibyo bintu tubishyira hanze. Immigration hano ibigira fast. Ibyo ndabikubwiza ukuri ko bishoboka. Ikindi ntabwo mugomba kwigemurira amadosiye nka bene ayo ngayo musangira n'abantu nk'abo ngabo ari bo mucuritse buri munsi. Nireka ntubarebe ko ngo bari mu kiriziya mu masengero yanyu mwirirwa mureka da. Ntasa nibagira baza kubaronderera aho ngaho nyine. Kuko aho mu kiriziya ntibarebera bakavuga ati naka uzigari azamo aje gusenga. Uzimodoka agendamo ibintu nk'ibyo. Ubwo rero kintu nababwira kimwe nuko gye cyo mbasabye munyihere kwa rutonde nkuko nayo babwiye. Gwizo ntore za zindi ziyemeje nyine ziyemeje akurimbura cyangwa kubatesha umutwe babaziza ko muri abahutu gye nababwiye ibyo abahutu nabivuyemo. Ubundi mbereke hano akazi karakorwa. Icyo ndakibabwiye. Ndumva rero majambo make nsasira nyine cya kiganiro cya bwa bucurama bwonsa, ubundi ugasanga bwagurutse nkuko nayo mbibabwiye. Nari ngize ngo akambanga ngakure mu nzira. Ikindi nari ngize ngo abiyumvira ko kumbure nshobora kuba ndi kuvugira mu mwobo, ya ndahari kuri kwamye. Ikindi murantunga kubera ko ntabwo nkuko nabibabwiye sikenshi muzabona amavideo iwanjye. Mfite ibintu byinshi cyane ndi gukora, ariko aho bukira nyine ndatangira ibiganiro kimwe bibiri bitatu binde mu cyumweru, ubundi nkomeze ibikorwa ndiho. Ndumva rero nta magambo menshi cyane yari mbafite uyu munsi, ariko nari ngize ngo gusa nsubize ba bantu bari bafite ikibazo bibaza ko kumbure ndahari ama ntariho.
ibyo ndumva rero ari byo nkemuye ikindi ntabwo namfise umugambi wo kuza imbere ya video kuko hari byinshi ndi gutunganya kandi bingoye murakoze rero mugire amahoro y'Imana yera mukunzi wanyu makoreka mbasezeza karimbo kumugabo mbwa aseka imbohe ubundi tuzongera naho ubutaha bye nabandi ndebera nawe rubanda rugufi rusenye rwa rukubitwa ruratotezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho nabandi umugabo ngaseka imbohe urajyuse kupfutsa amenyo n'amabuye umugabo mbakira ubugaga kubita izindi mbwa yibagirwa bwangu umugabo utaza gakura nihubaga imitavu mba nsiga nkomokomo isari yasumbye isesemi byajugunyirwaga imbwa byirira shebuja ntibagifite umutima mu nda baragijwe ibibandaho ntihagitemba amata n'ubuki rweritera imirambo ntibagifite umutima mu nda baragijwe ibibandaho ntihagitemba amata n'ubuki rweritera imirambo mbega ishyano.